Abaturage bo mu murenge wa Shyogwe mu karere ka Muhanga baganiriye na Radio TV 10 bagaragaje kutishimira isenywa ry'inzu y'uwitwa Kazungu wari wubatse nta byangombwa. Ibyo abaturage bavuga ko bidakwiye, ahubwo baba baramuciye amande bakamurekera Kazu kuko banavuga ko uwo Kazungu ari impfubyi. Hari hari ababyeyi benshi dore abakecuru dore abana bari bakubye kabiri abangavu cyangwa gatatu. Twageze aho turamukamera tangwa tuti rero tukubwire. Uyu mwana ni impfubyi. Yego yagize amakosa yubaka nta cyangombwa afite. Ariko nawe ubuzima bwe yarabayemo bwatumye akora ibi ngibi kuko no gushaka icyangombwa ngo ubushobozi ntago yarabufite. None rero yakoze amakosa pe. Nawe ni mureke kwisenya mu mucamande. Noneho twebwe twese mu mudugudu twiteranye ubona 50 ubona 200 ubona 100 ubona 1000 twiterateranye umudugudu wose kuko imana turamuze noneho tumushakira ayo mande ariko abona hataha turaza dusanga inzu bari kuyisenya turavuga biranga ngiye kubona mbona nyine barayihiritse ariko ngiye uko mbibona uyu mwana baramuhohotera nanjye sindi uwinaha bavuga ko ari imfubyi ntibari bakwiye kuyihirika bari bakwiye kumuca amafaranga akayatanga ntako bagombaga kuyihirika. Aba baturage banavuga ko kubwira umuntu wubatse bimuvunye kwisenyera bisa no kumushinyagurira. Turamwingirwa turamwarira gitifu uyu muntu ibintu yakoze niba yubatse nta byangombwa nta makosa pe. Ariko kuba inzu ayihagaritse kabigeza ahangaha ntago ndumva kwisenya ntago ari umuti w'ibibazo. Twaramubwiye turamwingirwa aravuga ati reka reka ntago bishoboka atubwiye ibintu ngo ibi ni ubwigomeke ngo n'abantu bari mu ishyamba ngo baratashye. Atubwira ibya basankara ubona rwose nta kintu ewana wajya ngo ni nk'umusirikare uyoboye abandi basirikare ati musenye mba kwisenyera ikintu nk'icyubatse umuntu tuzi nk'umuvande mwuba mu muhanda utagera ahantu ataha kugubwa ngo usenye ikintu nk'iki niko kugubwa ngo icanyoko cyangwa icaso hanze y'ibyuma by'abanyamakuru atanazi niyo nsenga noteri w'umurenge wa Shyogwe nakurikirana ibijyanye n'imyubakire muri uyu murenge yabwiye umunyamakuru wa Radio TV 10 ko impamvu yukazunga atakiwe amande ngo inzu ye bayireke ari uko itari ijyanye n'igishushanyo mbonera cy'inzu zigomba kubakwa muri ako gace bityo ngo yari uko bimeze nyirukubaka asabwa kwisenyera atabikora ababimukoreye akabishyura ndetse akanacibwa amande. Mu butumwa bugufi umuyobozi w'akarere ka Muhanga Kayitare Jacqueline yabwiye umunyamakuru wa Radio TV 10 ko hari amategeko agenga imyubakire kandi akaba anagenda ibihano kuwanyuranyije nayo kandi uwo Kazungu nawe akaba adahakana ko yanyuranyije nayo. Meya Jacqueline asaba abaturage bakeneye kubaka kujya begera ubuyobozi bw'umurenge bakabaha ibyangombwa mu rwego rwo kwirinda izindi ingaruka zirimo no kwisenyera ibyo wavunitse wubaka. Amakuru dufite nayo uko icyangombwa cyo kubaka uyu Kazungu yagombaga kwishyura kishyurwa amafaranga 250,000 mu gihe inzu yari yujuje yari amaze kwishoraho 200,000 gusa kuko ibindi byayikozweho birimo ikibanza kubaka no kubumba amatafari byari ubufasha bw'inshuti. Sindiheba Yusufu, TV 10.